Bikoreye amaboko hariya nyuma y'akazi gakomeye gakozwe n'umwana w'ikipe ya Barcelone ntarageza imyaka 17, bamwita Lamine Yamal. United Gin, kinywaji safi. Amutunganyiriza pase kapitano Alvaro Morata, ayimucomekera ku kirenge cy'ibumoso. Lamine Yamal aranyanyagira hariya, agucengera David Rama, agenda intagarane. Baby Steps, pampa nziza ku bana bose. Yubura amaso rimwe, areba umusore witwa Dani Olmo. Dani Olmo aruhagararanye n'abadefanseri babiri b'ikipe y'igihugu y'Ubudage. Nta mbabazi, ntabwo wakambara nimero 10 muri Esipanye ubeshya. Arekura umupira, awutereka ku ipoto ya mbere. Manuel Neuer arirambura, umupira biranga, ujya mu rushundura. Bank, a better way, a better Africa. Umusore witwa Dani Olmo arababwira ati: "Igihe ni iki." Arababwira ati: "Gahunda yacu ni iyi." Terekamo igitego cya mbere Abadage imbere y'abafana babo, imbere y'abuzukuru n'abafiyanse. Umupira awutereka mu izamu. Esipanye 1, Abadage 0. Bishobora kuza kurangira ikipe yikoreye amaboko. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7, inshuti y'abamamaza. Barayifatirana, barayibwira ati ibyo mwapa, attention. David Raum imbere za Maria Indrapa, shatagura ba mupira. Ey, kipe y'igihugu Ubudage nayo ihushije uburyo hariya. Ayiwe! Dawa ya mwoto ni mwoto. Ayiwe, narababwiye, ariko nyanya ibintu byaramenyekanye. Umupira wamenyekanye. Umupira waramenyekanye. Reba Daniel Olmo, wari wamenye ngo yaraturukaye. Arabazi Manuel, niba nibiriya bitego atsindwa. Yeee, Dani Olmo atangiye gutuma ibihekane byivanga n'imibare. Hatangiye kuzamo Reka twa turebe, aranyanyagiye Jamal Musiala, Abadage barakwicariya. Jamal ari kuri shoti kwa kapitene, ari imbere y'izamu, arahindukira bubiritse ibiranga, umupira ugaruka inyuma kwa Henrich, ariko Neco Williams umupira atawumukuraho. Kontra Abanyesipanye, nta bwoba, iyi kipe irakomeye. Reka turebe, Esipanye iranyanyagira, rekura pasi, bashaka Dani Olmo. Eee! Icyo mba nibaza, Morata bari Ariko Morata turamushakaho iki? Akazi ko yagakoze. Aba yaje gufasha abandi kudefana. Ntabwo akazi ko yagakoze, yagira ngo akore iki? Umupira mu kibuga hagati, Abadage bariye karungu, aragiye hariya kapiteni Kari Gundogan ku mupira kwa Toni Kroos, barihuta abasore kwa Joshua Kimmich, baragiye imbere zamu rya Esipanye, rurashya, arahindura Wirtz, bashaka Kai, uwo mupira ninde udefanda hariya? Kina neza cyane se ikipe cy'igihugu Esipanye. Fabian Ruiz umupira atawukuraho. Reka noneho tube ko mwongera kuriryamamo. Attention, barekura umupira wa ikipe y'igihugu y'Ubudage. Joshua Kimmich agana umupira kwa Henrich mu kibuga hagati. Henrich aragucenga ishoti hariya, ayishakisha Dan Jamal Musiala, bamukura ku kirenge. Umupira muremure imbere, Henrich ari kumwe na Fabian Ruiz. Fabian Ruiz, Abanyesipanye bawutwara hagati mu gihugu kwa Rodri. Rodri na Ruiz bagana umupira inyuma. Attention, umupira ugarukira kwa Aymeric Laporte, ahita atanga umupira kwa Unai Simon. Unai kontra umupira mu kibuga hagati, arawurekupera Neco Williams, rekura umupira kwa Lamine Yamal. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine, Lamine aragucenga, Lamine twara umupira imbere za Neco, Lamine pasi agatsinsino, ishoti, aragu ye baba we, ntabwo birarangira. Umupira umunyezamu ahita afata neza cyane Manuel Neuer. Ibyo twarebaga ntabwo ari umupira, nibwo tutangiye kureba umupira. Mbabajwe n'abareba sudire zigiye kuza mu kanya, umupira waje mu gitondo. Ye pepe, ibyo bikoreye amaboko hariya nyuma y'akazi gakomeye gakozwe n'umwana w'ikipe ya Barcelone ntarageza imyaka 17, bamwita Lamine Yamal. United Gin, kinywaji.